Umuhanzi ni Diamond Platinum zafatanije na Jaxi akaririmbo bakise Enjoy bivuga ngishimishe. Njye gusobanura indirimbo iyi channel ni Pamba Lugha na JMVTV ni bo tarakande jambo subscribe. Iki nicyo giye kugira ngo uzaje dukurikira. Ati uyu munsi ndaje mbasobanura ibintu byose mbishire ku mugaragaro. Musigare mutangara ibyerekeranye n'iki kintu mwita ngo nurukundo ngiye kubasobanurira. Uyu munsi kandi mwahamagara abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga bakagenda bakabishyira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Njye sinshaka urukundo, ndashaka kubabwira uwo ndi we. Wowe wita umukunzi wawe nawe yifitiye umukunzi we ukamwita umukunzi. Ni umusenzi ntabwo agukunda. Isi turimo yuzuye ibibazo. Ati njye ibyo bya stress by'isi simbishaka. Ati ibyo rwose simbishaka, ahubwo byaba byiza nishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Njye ndo kwibabariza umutima. Abo mwese muze twihuze twishimishe. Ati ni byiza ko nishimisha. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ndinde kwibabariza umutima. Mwese muze twishimishe. Turebe niba ari uko twakwibagirwa iki kintu biturukundo. Ati niba ari ugukunda nzikundira mama wanjye. Ninifuza gukundwa nitajipenda peke yangu. Nzikunda njye ubwanjye. Icyatumye nibona hejuru haza kwibona nk'intare kandi ndi impongo. Njya kwishyira mu bintu by'urukundo ahubwo kwishakira ubuzima nishyize mu bintu by'urukundo. Ati njyewe nzashakisha amafaranga, narayashakishije kandi murabona kumboneye. Ubu ngubu ndimo kwishimisha. Ati ubu ngubu byose ndabibona ibyo nshaka n'umubiri wanjye murawubona rwose. Ati uzashaka amafaranga. Ati njye ndababwira nti byaba byiza wishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Yanini niteseke roho, njyewe ndi no kwibabariza umutima. Njye ugiyunge na mimi upoze ko bino wihuze nanjye twishimishe. Muhanzi ni Diamond Platinum ati bola ni yiyoe. Ati ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ati ndinda kwibabariza umutima. Ati ngwino twese twishimishe turebe niba ubuzima bwasomye mbere. Ati mundi yo nasinze nkazamuka hejuru y'ameza hagenda natangira kuvuga icyongereza. Ati muze tuze hejuru y'ameza, muze tujye hejuru y'ameza. Bola ni jinjoi. Ati ni byiza ko nishimisha. Ati ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ndinda kwibariza umutima wakakaririmbo rwose ndakabatuye. Abantu mwabajwe n'urukundo gihunge na mi upoze ko. Muhazi ni Diamond Platinum na Jackson akarimbo wakise Enjoy ndakabatuye mwese. Slicer.